nawe ntanatinye kuba yanabikora ariko buriye mabuja wanyuse ne nawe yarabikoraga bese uribwira ko we atabikoraga yakoraga iki nawe agakuramo akakwerekera urugero akaza kurubyiniro se naka kwerekera urugero ariko naka kwerekera urugero wakabari nagakuramo imyenda kaza ari kwinjiza ari kukwerekera urugero kugira ngo gukure misoni cyangwa se gukuremo nubwoba agahita akuramo ahubwo ati bebe nanjye umva nkwerekera urugero se habaga hari n'ibyumba by'amaroji urumva hakaba hari n'ibyumba by'amaroji bagasoza stage umukobwa agahita yitira no muri roji kandi akajyana yo n'umugabo ngo baragenda gahita bikora iminota ingana niba ari 10 gahita bagaruka none sa amafaranga se ngo byakurwa ngo nabakobwa ngo harimo ngo abakobwa benshi ngo babagande ngo naba barundi ngo nibo babikoraga cyane babikora hari kwa kabebe se eh none se muri bari hari umugande urimo muri bari abasohoye video ntibakabeshye barabose bagaye muri video n'abanyarwanda ntibakabeshye abarundi bo bavuga ko abarundi se bahehe bahehe abana abandi bagiye bareka kubabeshyira ahubwo uko bwababyina babyina kuriya ko ari twebwe ubwacu twiyicira umuco habaye hari nk'utubari nka dutatu dukora kuriya ndakeka abaye ari urubyiruko ruhasohokera cyangwa se wenda ari nk'abapapa nta mugabo wazongera kujya hejuru y'umugore we Jesus rekana nyine mbasuza ndeze mbifurize gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi tubabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda nibitekerezo mutugezaho umunsi ku munsi rekana nange nsuza abantu mu Rwanda nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda cyangwa se mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda babwira ngo turabakunda cyane tubagiye n'abantu bari mu ntara ya gatanu cyangwa se muri diaspora tubabwira ngo turabakunda kandi dukunda n'inama zanyutse na commentaire niba dukurikiranye ujye ushyira makabendera muri commentaire kugira ngo tumenye aho uherereye kugira ngo tujye tubasuza abantu bari muri za Canada tujye tubabona abantu muri Amerika tujye tubabona abantu muri Burundi turababona abantu muri Ghana turababona abanabomerutse kubona benshi tutari dusanga dusuza uyu munsi turi kumwe n'umukobwa mwiza uri kuri kamera zacu n'ubwambere tugiye kuganira nawe teka tutangiye tumwikazura aho neza muraho neza amakuru y'imizi ni meza nishimiye kubana namwe ariko uyu munsi wihangane tuzi kuganira neza ndabona utangiye urakaye nacyo bitwaye ngise ko ni bya buri munsi ariko umeze nk'umuntu urwaye oya hari igihe nyine buri mwe iba itari yifunga neza reka twizere ko iraza gufunguka mu kanya nacyo bitwaye watangira twibwira niba atari ibanga nitwa Jennifer Jennifer ni muntu ki Jennifer akora iki Jennifer kugira ngo umenye we byakugora ndavanze hamwe ngaragara mabyinyi handi ngagaragara mu mafilme handi ngagaragara mu binyamakuru bye bitandukanye bavuga nacyo bitwaye ibyo nge nacyo bimbwiye ntibikubangamira ntago bimbangamira kandi nka nikorera ku rubuga rwanjye tu nawe ufite channel yawe ufite channel yanjye Jennifer ni umubyinnyi yakina filme ari ku munsi ashaka kugira ngo tuze kureba cyane kubijyanye no kubyina cyangwa se kubijyanye n'akazi ko kubyina akazi ko kubyina ukamaze imyaka kingana gute imyaka itatu yego bivuga ngo watangiye muri za covid ahisa nka ijya kurangira na mbere yaho warabyiraga ngo tangire he kubyina Tanzania bivuga ngo niho imana ya niho yagaragariye kumeza akazi ko kubyina yego
ko tuzi ko benshi nda mu Rwanda ushaka gusanga babyina nko mu makiripe hari nabagiye bavuga yuko batagikora mu tubari kubera impamvu yuko babasuzugwa cyangwa se babita ko ngo ari abamansuzi cyangwa se ngo ari abakibika batari nyine bigatuba nyine izina rya burigwa hasi impamvu impamvu nuko nyine akenshi na kenshi urareba kubyina biratandukanye bano babyina mu ndirimbo nababyinnye sibyo then na kubyina mu kabari nabyo biratandukanye nabyo hari uko byina hari no kumansura kumansura ni gute kubyina ni gute aho kumansura ni hahandi nyine bakubwira ngo ndashaka bosi akazi kagutegeka nkaho nyine mbese yumva ko ariho ubuzima bwawe bwose burangiriye ati nutabikora nubundi uratati wabyina amapa kuko kubyina nyine hagiye harimo ibintu bigiye bitandukanye harabyira nyine bacunda ibibuno kuri uri kubyina umansura biba bitandukanye rero n'umuntu wabyinnya amapa kwa mapa ni mu mapiano nyine tu sibyo nababyina amapiano rero iyo ugiye kubyina amapiano bakubara nkaho utigeze ubyina cyangwa se nta n'ikintu na kimwe uri no gukora wa undi yajeho yabyina yiyambariye ubusa byina zarumba z'umuziki bino ikibuno sibyo nta n'ikintu kiriho bigeta bigaragara ko wowe wagiyeho nta kintu na kimwe wakoze mbese ubwo uri mburamukuru mbese nyine ayawe abagiye aherekeje ayu wabyina yambaye ubusa yawe bivuga ngo muri iyi minsi cyangwa se mu gihe mwatangiriye gukora ku kazi ababyina bambaye ubusa nibo bahimbwa amafaranga menshi kurusha ababyina bambaye neza ehe ababyina yabambaye ubusa ndabora nge gusa ntago umva nago nge mbishyigikira ntago mbishyigikira kuko biriya biri kwica akazi k'umubyinnyi nyamubyinnyi sibyo wanyawe umubyinnyi uzi icyo akora biriya biramwicira akazi kuko ntago niyumvisha ko hari ahantu bigeze kumpamagara ngo ninze nze mu kazi ndabyibuka neza ni hariya hari mu Gatsata sibyo hari mu Gatsata icyo gihe kwinjira yari bitanu nshaka ko iyo story ahubwo tuza kwitangira neza kubera ko muri iyi minsi hari inkuru yasohotse cyangwa se yavuze yuko hari akabari kakorera Gremera ndetse kabanje gukorera mu Gasyata ngo bagasazemo abantu bagera muri 2022 ndetse bose baza gutabwa muri yombi kandi uyu munsi mamya neza ko nibwo utangiye inkuru wenda uyivuga wenda tutarayitangira nyeka ko nawe hantu ushaka kuba arahakoze cyangwa se wahageze njyewe nageze wasanga ari difference na ariko nubundi numvisha umuntu uri kuvugwa cyane ari uwo ngo kabebe kandi nyine yari mabuje yari boss wanyu yari mabuje sibyo ni mabuje rero kuvuga ngo wenda ngo namuvugira cyangwa wenda ngo nakore iki we yakuraraga yishyira kerekana inyungu ze ntiyerekana inyungu z'umwana uri kubyina ibyo ngibyo cyangwa se undi muntu uri buze kumureba njye nari nzi ko nta n'umuntu umwe ahubwo uninjizamo ikintu kerekeye telefone kuko iyo winjiraga ku marembo hari umusekirite waherezaga telefone akayigufasha maybe ukanandikaho n'agapapuro agahita yibika waza kuza kuyaka pewo mutipe ntiyanywaga byeri ngo araza kuyoberwa ngo umuntu wamuhaye telefone akaza nyine agahita yimuhereza akayimusubiza ariko ibyo ngibyo byo kuvuga ngo wenda ngarabera esha wapi njye ntago nari kubikora ntago nari kubikora kabisa njye barambwiye ati genda n'ubundi ngo hari tipu nyinshi kwa kundi uvuga ngo nubyina gutya ngo urabona amatipu ngo nukora gutya ngo urabona tipu bitubwire nyine bitubwire nk'uko byari okay ikiza nyine wera kubwiraga ngo nubyina ukaninyaza imana mbabarire oho ukikoramo mbese ukinyaza nyine erega byaravuzwe n'ubundi urabona tipu urumva mbese n'abakobwa benshi babaga banahari urabonamo nimba ari n'abagabo bikumvikana ko nyine bimeze nk'aho ari nko kugucuruza yego njye naramubwiye ati rwose pe uyu munsi ntago byakunda mfite ahandi akazi mpitana nagenda mu kugenda yanyandikiye mesaje ambwira ngo umva ngo nyine ngo mu bakobwa banjye ngo nizere ko ngo nyine wowe ngo utakirimo tugahurira no kuri TikTok akanshitinga nyine akambwira ubugambo bwinshi mva sinirwe navuga ati ndi bunazamukeho nkamwihorera mama kabebe yari umukobwa yari umugore umukobwa ni umukobwa w'umunyarwanda umunyarwanda se n'umunyamahanga ni umukobwa w'umunyarwanda kazi ahubwo
None se winjiraga mu kabari ko yonya ikintu wenda nzi wenda mutubari dusanzwe wenda bakora ibintu by'imansuro nuko winjiramo ugasanga nibura wenda kuva mu gitondo kuva nka saa moya bari kuririmba turimbo dusanga kwa kundi najyaga mbona babikora tikera muri za Top Chief tubari nkutwo ukabona saa 5 wenda batangiye gushyiramo babyinyo bakobwa aho byagenda gute wenda bitewe nuko babaga bateguye kalendari yabo nyine habanzagaho umukobwa wa mbere yabanjeho uhita ukurikiza n'uburyo kinawe uri buze kujyaho wambaye umukobwa wa mbere nimba zamutseho akajyanaho string na bisteri mu gihe yo wagiye uvuga ati ndagenda nayambarire buci nambare niyo bisteri nari wenda umukondo niyo wagaragara nacyo bimbiye ibyo ntacyo bitwaye ko namubyinnyi hanze hangahawe wakumva wenda ndi no kuvuga bina kavuga ngo nagiye ngo kuzimura ngo cyangwa nagiye ngo kuvuga ibintu ngo by'akazi hanze oya ni ibintu zose babonye cyangwa babyinnyi nta mubyinnyi utabyina ngo umukondo ugaragare sibyo icyo cyo rwose ni ikintu gisanzwe no naba modo bano ba modaringa sibyo imikondo bigomba kugaragara kereka aba modaringa bino bya gakondo nibyo imikondo nyine bitagaragara ariko kubyina umukondo ugaragara byo ni ibintu bisanzwe ariko se ni ujyaho ukambara iyo string ngiye nkajyana ho buci niya mini yako nyine umukondo hanye ari urubuze kugaragara maybe ari nawo ncuruza may ku bantu bari kubyumva sibyo ubwo urumva ko ndaba nakoze iki se ntacyo ndaba nakoze urabubije kiro ndaba mbije kiro ahubwo na boss ahita kubwira ati umva rero nkubwire ati Jenny rwose ubwashize waraje ubyina gutya ariko ubu ngubu rwose nta kintu ukoze buba wicaye ubwo tubanze mbere tubitekerezeho nimba uri buze gusubiraho kuko ndabyibuka njyewe nagiye yo bwa mbere ngenda nanabeshyesheri wanjye ndamubwira ati rero ahantu sinanahazi sinigeze nanajyayo yegereza mikoro sinigeze nanajyayo ariko nyuma yaho nibwo yaje kumbwira ambwira ati ndabizi neza ko wagiye yo aho hantu ndabizi neza ko wahagiye ngenda mbwira ati ntago nigeze njyayo nushaka ugire n'umunundu wibaza mu bakobwa nyine twakoranaga hari uwo yahamagaye arambwira ati sha wapipe ntago Jennifer aho hantu yaje ariko njye nari nagiyeyo ambikira ibanga aravuga uti Imana nawe njye nuramukuvuza iki kintu ko nagiye nkabyina hari kwa kabebe tuzahita tubipfa kuko kwa kabebe Imana usibye guharamagara ngo hari kuzimu pe guharamagara ibintu mvuga ntago ndi kwiyabonesha nta n'umuntu ndi kuvuga ngo kugira ngo anyumve cyangwa ngo yumve ko mvuga neza sibyo ahubwo ni nk'isi ya kabiri niko nabivuga habaye hari nk'utubari nka dutatu dukora kuriya ndakeka abaye ari urubyiruko ruhasohokera cyangwa se wenda ari nk'abapapa nta mugabo wazongera kujya hejuru y'umugore we kubera ko nyine byose yaba yabiharangirije bivuga ngo n'umutubari umuntu ashobora kuba yarongoreramo n'undi bikarangira ntiyaba yabirangije koko wareba umukobwa wambaye kuriya wareba umugore wajya kureba umugore wawe yiyambariye rubiya nk'uku kwanjye ukumva ko yagutera santima mbabare umbwize ukuri nawe yaba bigoye byo ndakareka ntago byaba bimeze neza ugiye kubita amaso bwa mbere ibikorwa nibura wabonyemo nawe ubwo bikagutera isoni cyangwa se bikagutera kukikango ni nk'ibihe ikintu cya mbere cyanteye ubwoba ni ukuntu umuntu w'umugabo atitaye kuri byeri yanyweye n'uburyo we wambaye atinyuka akagukoraho ku mubiri wawe urumva akagukora ku ibere kandi nawe ntugire ikibazo ugira ariko ngo nagushyiraho n'amafaranga niko numvise akagushyira amafaranga byose bivuze iki ngiye cya mbere ndinda n'ubuzima bwanjye n'amagara yanjye ubibwiwe n'iki se ko byarangiriraga aho ngaho gusa nimba birangiriye aho ngaho se uribwira ko habaga hari n'ibyumba by'amaroji urumva hakaba hari n'ibyumba by'amaroji bagasoza stage umukobwa agahita yitira no muri loji kandi akajyanayo n'umugabo ngo baragenda agahita bikora iminota ingana niba ari icumi ugahita bagaruka none si amafaranga se gusa njyewe Mana Nyagasani Imana nibona ko ari ririya rimbukiro ryanjye igiye kunteganyiriza ntizongere kumbwira ngo risubira mu bintu byo kumansura byihorere pe nishaka izamereze nk'uburwayi mare nk'igihe nirwariye
sinzongere kubisubiraho kuhera ku mani ndekareka umva ro kumbwira ngo wenda wangura mu byincyangwa mu mansi banumva uri kunuka banumva uri kunuka pe kuko izina ububyini rimaze guseba bitewe n'iki nabantu babyinje umuntu akinjira mu kazi turabizi ko twese n'akazi kadutunze urumva yego kanabeshejeho n'umuntu urenze akaba afite wenda nka kadasterizinga mu mujyi wa Kigali ari umubyinnyi sibyo akaba afite imodoka yiwe ari umubyinnyi ariko ukajyaho kumva ngo umubyinnyi runaka ngo bamufashe yambaye ubusa ngo ibiki n'ibiki kimwe nuko twe tutemeraga ko niyo waba uri no kubyina nayo mapiano nta muntu wemerewe kuba yagukamera twebwe nta muntu wemerewe kuba yagukamera ubwo rero umuntu wamukameye bishora kuba we nawe byari byamurenze bimaze kumugeraha avuga uti reka reka iringiri ni nkihohotera ni nkihohotera bigaragara nkaho nta kivugira abakobwa b'ababyinnyi bagira umukobwa bakamutegeka bitewe n'uburyo babona yanyweye cyangwa se wenda yifashe bakamugurira ibiyobyabwenge niko nabivuga akanywa byeri yakumva ko zimaze kuzura akambwira ati kuramo tuguhe tipu mabuja wawe yego nawe ntanatinye kuba yanabikora ariko buriye mabuja wanyuse ne nawe yarabikoraga mbese uribwira ko we atabikoraga yakoraga iki nawe agakuramo akakwerekera urugero akaza ku rubyiniro se nawe akakwereka urugero ariko naka kwereka urugero wakabari nagakuramo imyenda kaza ari kwinjiza ari kukwereka urugero kugira ngo gukuremo isoni cyangwa se gukuremo n'ubwoba agahita kuramo ahubwo ati bebe nanjye umva nkwereka urugero se warenza hiki se uri umukozi ubundi nzi ubwo ari boss waya akora munsi avanye imyenda nawe akakwereka ngo tujye ukora gutya wowe umubyinnyi gute utabikora ubundi we noneho ikindi kintu we yari yarakangishije abana b'abakobwa ni kwa kundi umukobwa nimba yagiye nta mastering menshi afite we yarazizaniraga yaraziguraga we yaraziguraga akazizana akagura string nimbaje ufite nkumva ngo ndabizi ngo hinjiye ngo abakiriya banjye ngo ndabakunda ngo ndashaka ko wambara string ya move shuwa shako namba ndashako wambara bani mbabarire ibyo ndi kuvuga byarabaye kandi na n'ubu ngubu biracyabo kabebe nushako unanyumve kuko ibintu numva byari byaramaze kugera abantu ahanga none se ubwo nk'umukobwa wabyinaga izo mbyino wenda bambaye ubusa n'uwabyinaga yambaye imyenda bahembwaga gute bose ni kimwe bose ni kimwe hari uburyo munsi ya 15 se gwiki hari wahembwa kimwe wambaye ubusa yahembwa kimwe n'uwambaye imyenda sibyo sema bose ni kimwe bahembwaga kimwe banakora amasaha angana kandi bakora amasaha angana ahubwo ugasanga aho ndi wambaye ubusa ari butahe na mu gitondo bitewe n'uko bamuraranye bagezaga na mu gitondo none ntasaba ubwo yo gufunga akabari yarizwe uye yabishakaga nyine yarafungaga atabishaka n'undi ntafunge hari uwamugengaga se ko yari afite itegeko wenda rimurengera ntawamenya nese nk'amwe mu bakobwa mwakoraga ku kazi b'inshuti zawe iyo mwicaraga muganira n'icyo ubwo mwajyaga muganira bitewe n'ibintu bakora kandi na mwanya mutishimiye sha njyewe mu buzima bwanjye se ko ntigeze mbihereza umwanya mvuge ngo ngiye ngo ndajya ngo kubyina kuriya kumbwira ngo mbyine kuriya wenda n'ipantaro yatsukaho gato narakubwiye agati uretse gato mbanze mbere njye guhindura imyenda nkagaruka wabona nambaye gihungu nkumva ngo Jennifer ngo asigaye yambara gihungu ubwo nyine ngo ntazongere kuza mu kazi ngo akazi karamunani ndaho ati sawama ntari ibi nyine nimba ariko bimeze nge nabagiraga inanga ambwiye ati mani ibi biboro harigihe bizagira iherezo ryabyo mujye hanze ntibanyumve nyine ariko finaromeje ubundi nabonye inshuti zanjye rwose imana we nanjye ubwo nyine naraturitse ndarira pe inshuti zanjye ababebe nubahaga nabafatiragaho urugero ngo mvuge ati abakobwa bararenze
bivuga ngo bari bose bagiye muri ari amashusho bose urabaze ego simbavuza amazina ndabazi n'ubu ngo batagiruza kuntera ibuye da nihitiraga mbabarire Gemeraho hari mu ngo hari mu yindi sino neho. Hari aho yimukiye nyine ko yaramaze kuva hari amagatsyata. Ubona n'umuntu ngo ufite imodoka ngo ayiparikaga mu gisimenta akaza n'amaguru. None aje kureba sho tudatanga handi. Izo tudatanga handi hari akwa kabebe. Hoza araberaga. Aburi umu papa wumva kutishoboye iwawe wumva ushaka kubirangiza. Wahita gujyayo. Mwara batunganyaga. Abyo nzinjira ngo mbizi byo ntago ntago njewe mbizi. Ugataha mu gitondo ngo uvuye mu kazi. Ya, ugataha mu gitondo nyine nk'umuntu uvuye mu kazi. Ugatanga wakoreye. Ugatanga bonjour. Ako bizashyira n'ubundi ubungubu hari n'ibindi ariko tutari twamenya buretse muzabimenya nabyo. Abyo muzabimenya. Yese aho hantu habaga bakokabari kabagari karimo n'abagore bareba ibyo bintu mama nawe bakaza da yese mama mugenzi we gute kandi n'ubundi ibyo babakora bose ko babyujuje bose babifite nyine ari aba mama bagiri ipfunwe bakavuga ute se koko mubyeyi nkanje w'umubyeyi akicara kumva amabera rikoze akavuga ati koko abaye ari nk'umukobwa wanjye uri kwigira nkabiri akagira isoni akavuga uti ni munyure ngewe nahe mve hano wenda agahita yitahira ariko se nyine nk'umumama ahita avuga ati wape ahangaha ntago nahicara ntago nahicara no kureba umwana w'umukobwa ari kwigira biriya bintu agahita ataha ubwo nyine habaga hari abagabo gusa abagabo nta mubyeyi wakubonera igihe ngo agiye kwicara hariya Sodoma kane batari n'iya mbere ahubwo hari undi muntu jo nabonye kuri site ari kuvuga ngo hanze ho ngo niba haba hari abakobwa ngo haba hari n'abasore nabo ngo bagomba kuza nabo nyine kubyina muri ubwo buryo nabo bambaye muri ubwo buryo oya barabeshya nta musore wagenda kuri stage ngo amansure kuri iki ariko hanze urabizi ko bibo ni hanze nyine ni hanze kandi ni imico niyo hanze uhanze ho nabonye banabikorera kuri stage umugabo nkabona ari kwitera kabiri n'undi mukobwa cyane rwose hanze ho barabikora ko ari na filime ngega ndebe meze guce nyine y'amansuzi w'abahungu wabikora kuri ya fresh nyine akajya hagahita abirangiza ariko ntago naha mu Rwanda birahagera ntibizanahagere ntabwo dushaka hari amakuru yagiye avuga ko ngo byakurwaga ngo n'abakobwa ngo harimo ngo abakobwa benshi ngo babagande ngo naba barundi ngo nibo babikoraga cyane babikora hari akwa kabebe se none se muri bari hari umugande urimo muri bari abasohoye video ntibakabeshye barabose bagaragaye muri video n'abanyarwanda ntibakabeshye abarundi bo bavuga ko abarundi se bahehe abana b'abandi bagiye bareka kubabeshyiraho abakobwa babyina kuriya ko ari twebwe ubwacu twiyicira umuco nitwebwe ubwacu twiyicira umuco ntabyo kuvuga ngo mu munyamahanga araza mu gihugu ngo aze ngo kwanyiza ngo igihugu kitari kirekareka nitwe ubwacu twiyicira ibyacu ntabyo kuvuga ngo umuntu ngo arava ahandi ngo aje ngo gukora ngo ibintu bihekarekarekarekareka nimwe mwicira ibyanyu kandi tukabigice tubizi ko ari bibi mu kandi kanya ingaruka zaza ngo wabaye umustari njye nimba umustari ndi kugaragaza ibere n'ikibuno kuri iyi nyagasani imana nagusabye uzahe tunyiyicira pe ntago mbishaka oya ntibinakaba ahubwo birani n'agasuzuguro gatena kano zibaze nka mama wanjye cyangwa papa wanjye aramutse abonye nk'iriya video ibere riri kugira gutya kibuno kiri kugira gutya imbere yiwe bakamuprengera video tireba umukobwa wawe ni umustari uri kwinyaza live ndi kwikora mu bipipi live nibe nanjye wenda nakicara hano nkababwiza ukuri dore ko nubundi ubu ngubu ndabizi ko wari buze kunshita ngavuge ngo yeyeye ngo nasubiye ngo mu bishego ntabwo ari igishego navuze bataza ndabiyamba ya kuno ni ukuri nk'ahantu rega wahageze si byo koko si wahageze ntuhazi ntacyo bitwaye inzira zose zigera i Roma wowe uri kwicara ukamvuga ngo nditwara ngo mvuga gutya ariko nawe ejo bundi wasohoye video bagukame video yawe mbona igicare kiri hasi ngo igice
Bari gicare kiri hanze n'ese kibyeye. N'ese mvuge ngo iki? Ikibyeye. Kibyarasha. Oh, mana amafaranga urifata. Akubera byaba nabonaga ari nabyiza. Ibaze byana byiza bingana kuri abidi biri gukora imirimo nkiri yako. Ngaho nawe ibaze nyine. Babuza abagabo buriya koko. Babuza abagabo se babuza abagabo abagabo bose birirwa gabakoraho ntagara abagabo. Ese bira ibintu bisiga bimeze nk'ibishashagirana ni ibiki? Bishashagirana se ko ari itara nyine. Oya hari ibivuta niba ari ibiki? Oya biriya wapi? Biriya wapi na ni inzoga n'ukwimena y'inzoga ubwo nyine cyangwa sakimena hamazi. Akisiga nibivuta wenda. Ako mana yange mva niyami ndaziraza kuza kwifatira ngewe ngo zigiye ngo kumbwira ngo zimbwize kuri umuntu nabwijeje kuri ari buze kwiyumvamo nyine nabyumve. Kuko we nawe nyine yaranshitinze arambira ngo Jennifer ngo ngurirata ngo nta muntu uvugisha sibyo? Umuntu wirata umuntu wavuze ngo ndirata ariko Imana iho nihoze. Ndirata niwe bwakiye mu gitondo mbona koma social media video yiri iri gucicikana ndikubona naho ntajyaga ndeba ndikubona naho ntajyaga ndeba kuri wewe kandi wari kureba muri kogana aha no kogana se byaho ubwo nari kuba mbifitiye ubushobozi sha ariko ubu ngubu ni ubuntu pe promosiyo mwogana mwenyine oya ni promosiyo ubu ngubu ni promosiyo ngo n'abagabo bajya bogana sawa kandi ubwo ari kwemera ko basi wenda ngo tunogane yabaga byemeye nanjye nkajya mvuga ati wenda nanjye ndya abakobwa bagenzi banjye cyangwa nakibonye bwahehese oya rwose umva ahubwo ndamva ndashimira cyane byiteka ubuyobozi mane ndabushimira ngwiki babashije no kuba banabona n'ibyo ngibyo bikaba byanajyana hanze nyine hato hatazagira nongera gucikwa wenda waba uri no mu kazi uri no mu bosi kubwira umwana w'umukobwa ngo ndashaka ngo kujya ngo mu kazi ni akazi na akazi ah nakubwira mu myenda se no reka nkubwire rega gutanga indirimbo hari gutanga indirimbo kavuga uti zinge zinizo kubyina kuko ni stage eshatu yego sibyo ziba ari stage eshatu wirengeje aba yahimbawe cyangwa se bosi yana bya jaguye akavuga ati abakiriya barimo na wanyuza amaso akavuga uti cyakoze nari ibi nubundi amasara cyane hari sindi butahe vuba reka twongere dukore indi stage ya kane wenda ukanyuza mukamo iyo promotion ya stage ya kane ariko iya mbere ni mayemo kabiri ni bisanzwe gatatu no kubyina nyine wimaze yo bisanzwe nyine ukerekana icyo ufite sibyo ukerekana impano yawe ya nyayo apana kuvuga ngo gatatu urajyaho uhitukuramo wambara ubusa tangire wikoremo oya hanya bakobwa bamaze kubigira n'umuco bo ngo yumva ko kugira ngo yemeze abandi cyangwa se ahorane ibiraka ngagomba kugira akana akora ngo umva ngo kagakoryo yiteruye ewe gawesha umva mbabwiza ukuri rero mwabakobwa mwe mushake munyumve noneho ni linki ni chake ize kujya no muri groupe y'ababyinnyi banyumve pe nge sinjya njya ruswa si umva sinjya nanabera niba uri umubyinnyi ubaha akazi kawe sibyo duhora dutongana dupfa ubusa tuvuga ubugambo gusa budahaye 12 ngo runaka ngo yagiyeho ngo yasebeje undi ngaho gusebyanya ibintu byo mu kazi ariko ntitwite kuvuga ngo duhereze agaciro akazi kacu wajya mu kazi ukaba uwa mbere yo kwiyambika kuri ariko icyo nzi cyo nta mubyinnyi umaze imyaka itatu cyangwa se umaze imyaka ibiri cyangwa umwe uzi icyo akora ubyina biriya biboro ni aba ngaba ari kuzamuka vuba bano abavubuka ni abavubuka nyine nibashyashya niko nge navuga ntago nge ndi bubabere ntako ntawe ndi butahe iwabo ntawe ndi butahe iwabo ababyinnyi bashaje bo bajyahe bamwe ababyinnyi bashaje se nkatwe wa mugani oya babandi bashaje hari ababyinnyi bazi ukabona ari bashyashya bagatwika bagakubita nk'iyo myaka itatu y'itanu
urumva ko niba bamaze kugira mu tore turenga tunga abantu babara bahaze abakeneye utundi turivaje dushyashya kutubyinnyi bari abagiye turivaje dushyashya kutubyinnyi se nimba wenda nanjye ntashaka kuba wenda nakigaragaza muzavuga ngo narashaje navuye mu gakino sibyo ya ushaka kumunika mu ruko ari kugakora indi mirimo neze yo kufite byinshi wakora yego harabandi batagira ibindi bakora mbese ni ha oya ndacyababwira ni batuze bumve ko akazi mu gihe uri kubyina wikita kumva kuri boss ngo nutabyina gutya ngo ndagukata ariko boss abereho kugukebura kugukebura si biki kavuga ati shimisha umukino umwami urugero rumwe ngewe ndukubwire ejo bundi nitaye no kuri abo ngabo abana babandi bafashwe nyine hari ntuze hari akwa kabebe sibyo nyine n'ama video nakabari hanze n'ubu ngubu bikaba ari nabyo biri no kuvugwa ari nabyo turi kuvugaho ngewe nagiye mu kazi ahantu nsanzwe nkorera ikibungo urumva tuba twanagenze kuko n'ubundi n'umubyinnyi yaramutse napfuye ntago mwamenya ngo umubyinnyi yaguye aha hari na rubutazi yo mu Rwanda iki hari na rutazi yo mu Rwanda zirahari nyinshi zihari nyinshi nge natazi uzuko hari umutwe tuganira ambira ngo na kare atarajya muko mu Rwanda nyine banza kuri umubwira mu gihe wakigaraga eto kubwira ubu bari bwose nka 40 nyine umva nkubwire aho hantu rero ngiye kuhagera bwa mbere mpajya nabyinye nambaye ibizuru bino biboro bye ibizuru sinzi nimba wujye ubyumva ndabibona njye mbona abazungu nimba hari ikintu nkunda n'umuco waho hantu mu bazuru babyina gakondo yabo sibyo n'abantu batajya bava kuri gakondo rero nge narabyiye mbibyina mu nyito y'iki y'amakoma ya kinyarwanda urumva nambara amakoma ariko mu kujyambara subiyeyo ndabwira ati ntago ndi bubikora ibi ngibi abakiriya barishimye se icyo gihe bwa mbere barishimye barasarati umukobwa ntazabure kutazajya garuka ha bosa nawe arasara avuga ati uko bwije nta weekend nimwe yacagamo atampamagaye kumva nigendeza musanze cyanagiye ahandi n'ahandi mvuga ati simpari ejo bundi sinza akantu kabaye arampamagara ngo ngwino ugaruke mu kazi ngarutse mu kazi stage ya mbere nkoramaye munambaye ikanzu ndende bisanzwe indirimbo za Celine Dion rumva bivaho kabiri nsubiyeho ndakenyera bisanzwe gakondo arangije arambwira ngo ya nguri kwica akazi buri kwica akazi bureka reka ntago bikunda kuko icyo gihe kizuru imyenda ya kizuru ku bantu bakunda kwireba abenshi nyine hari igihe amabera ababumu ibibumu biba biri hanze sibyo cyangwa se wenda ukabambaye akabisteri nyine ariko kari sexy nyine tubiri aho ngaho bitavuze ngo wambaye ubusa ariko ngere nabikoze mu buryo bwa kinyarwanda nabwo niyambarira amakoma babona ko nyine biri aho ngo ikibero bakireba uko bishaki ntabatereka reka sha ubundi se nangahe muri kumereze ngenda byine ibi ngibi nimubona nabibyinnye mumbwire nyine subire nacyo mu rukenze n'ubundi ntacyo bintwaye ntago yabyemeye bose yarambwiye ati wapi mu gitondo turahamagara undi nukuri pe ariko naraye ntega nange narababwiye ati ngiye nange ntago narara hano ni mu mereza y'umunsi wange nakoreye ntege ntahe saa 12 Jennifer nari ngeze mu mujyi wa Kigali vuye ikibungo uri kumva ngoma ubwo rero niyo mpamvu n'ubu ngubu ndamutse nanababwiye ati ikintu kiri aho hantu nimuzajya mujya no kuhakorera bimeze gutya na gutya nta mukobwa wakemera kujya kuhakorera pe yego nta mukobwa akemera kujya kuhakorera kuko nimba abonye kutabye nuko nawe agiye kuzaba nka kabebe ese urumva nate zaba nka kabebe nyine aze kabebe ubwo nayo kuragamo imyenda akaza akabyina atabyina none se niyakwerekaga urugero bate okay nimba ari isoni ufite ndabona umeze neza usa neza uteye neza reka nkwereke nange ukuntu nyine babigenza akakwereka urugero nyine ukagenda akakwereka urugero wakumva nyine bimeze neza bati nange nyine ndakomereza ugahita ukomeza akazi sha umva nyine nge mumbabare rwose hamwe n'inshuti zanjye muri rusange
nabo tubana muri groupe y'ababyinnyi ndabizi barantuka ari benshi yego sibyo abo tubana ariko byo bababwiye nyina barukuri nabo berega barabizi ibyo ndi kubabwira ntaho ndi guca kuko niyo ndi kubabwira muri voice note mwabwiye ati kuba ari kimwe cera muri kuryana ryana mwirwa mutukana mutukana ntimuvuga ibintu by'akazi runaka yagiye mu kazi wenda bamukubise ibyo nimushaka kubivuga nimushaka kubivugaho bamukubise bamuhora iki wenda bosi bashkwanye yanga kumwishyura ajya kumwishyuza niya nabi n'igitutu ti urankubita nubundi ntaho ujya kundega ibyo byose ni ibintu bibera mu babyinnyi baba badashaka bosi babaka ibipipi ngo bibaho bosi akajyaho akakubwira uti njyewe nutama runaka zama kandi nawe uzagihoruza no gukora ubwo uzajya ugendera ku izina rya wawundi wampaye akibaza utamuhaye gusa utamuhaye ibintu ibyo bintu byose rero ni ibintu twakagombye kujya twicara hamwe tukabivuga ku bantu bababyinnyi sibyo nimba ari n'imini yo misoro nayo bayishyiraho none se mwebwe mwumva ko ibyo bintu mwabiha mwabiha umujyo kugira ngo kuko nigeze kubona abantu bagaruka bavuga ati ariko ubundi nibyo bintu bashaka kubikora leta yashyizeho uburyo bwo gusora bakajya babisora none se nyine babishyizeho imisoro basize ntibagomba kwiyambura ubusa bakambara ubusa ariko n'utubari tugasora nk'uko n'isengero zigiye gusora oya wumva bikwiye ibintu byo kwiyambura ubusa byo ni byo tegeko rihari ngiye base bazate bampereza ntuze nge hanze nsoka igihugu base nsoka si nongere kuguma kuko abagabo nibo bagabo bikundira abakobwa bambaye ubusa oya mwese nibo bajye bambara ubusa nyine bagiye kubahereza ibyabo sibyo apana kuguma munuze muri societe yose koko nawe urabishyigikiye se oya nge nago nabishyigikira oya ubwo nawe wasanga ibindi bihugu ngo bikorerwamo ibyo bintu ngo byateye imbere ngo kuki mu Rwanda ngo batabikora ngo niba ari we musoro bakawushyiraho ntubwo nkibaza ibyo bihugu twe tugomba kwigeranya nabyo ahubwo oya nago bikwiriye bifite umuco wabo bigenderaho bifite amategeko n'amabwiriza yabyo nago bikwiriye uko byiyubatse nago bikwiriye pe nago bikwiriye kandi nje niyo baza no kuvuga ngo wenda ngo navugira uruhande rumwe ngo urundi narubereye ntarwo nabereye ntarwo nashyigikiye kwiyambura ubusa mu kazi ntago bikwiriye ntago uzagaragaza kuzi gukora ruko wiyambuye ubusa ese nimba ari nuwo gukunze basi avuga uti wenda ikintu nshaka ni ikingiki kuri wowe cy'umumaro azajyana ikintu kizima koko kiri secret ko twebwe abakobwa tubereyeho kwambara tukikwiza abakobwa tubereyeho kwambara ukikwiza kandi ubwiza bw'umukobwa bugaragara iyo yikwije nyine yambaye ese uzashyira ubwambure bwawe hanze nde muntu uzanakuguraho ese ubwo umuntu yakureba ntago atareba nyine ubwo bwiza bwawe nyine utambuye nyine bagomba kuburebera kwa kabibi mama mia nago nge mari nge si mari ese kuba wambaye nyine babona imyenda kwishukana ni kubajya babona imyenda ngo irashukana nago mpari ushaka gusanga wambariyemo n'ikibuno ubwo rero nyine ugomba kureba ko ntacyo wambariye yego ye bambariyemo n'ikibuno kino bino bagura se none ayinyana nyara akobwa se babyambara byo simbizi nago mbizi wenda nuwavuga yagira ikintu avuga agatera komanteri pe nimba ibintu wenda ndi kuvuga atari byo kuko kwiyambura ubusa ndumva nta shema ririmo pe yego aka kazi kandi ngo arigiye umujya mukavangamo ngo no kuba umuntu ngo ashaka gusanga ngo yigeze n'indaya ngo kandi ngo ari n'umubyinnyi ibyo byo bijya bibaho ari indaya se gute ugasanga arabyina ariko anicuruza abenshi ntago ngiye ibyo bintu mbibaziho ntago mbibaziho ugasanga niba ari ibyo bimba agomba gutana 15 akabona ko bitamuhagije abonye undi mugabo araza kumukubita iryo veni ntibagomba kuryamana n'akaza kuyakenyereraho ugasanga abayeho muri ubwo buzima ikintu nzi cyo cyonyine ni uko nzi ko aka kazi gatunze buri muntu wese w'umubyinnyi kandi abenshi ni abafite n'ingo bafite n'ingo bubatse ubu hari umumansuzi ufite urugo umwe se babiri se
kuburyo ashura gusanga yari iteganyirije yarubatse nk'inzu bitewe n'amafaranga yavanye mu aya mafaranga akora ukazubakamira cyane cyane ariko ahubwo icyambere nta nuko nta mu mutwe nta mu mutwe nta gutekereza nge hari ugeze kumbwira ngo aya mafaranga yacu mu kintu ngo tuyakoramo ngo nishyura inzu kurya life mbese ngo no kurya no kuryoshye ibyo kuvuga ngo uzagura inka cyangwa uzagura ihene ngo reka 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 iyo ni inkuru ishaje sha mana we biba ari ibyo ngibyo ntago wazajya ubona umubyinnyi wamuhamagara ngo umubone gasa neza cyangwa se agenda ari cyangwa amafaranga nyine muhenga agomba kuvamo imyenda nese imyenda yonyine gusa ntago wagira n'umushinga mu rugo ese umwana wawe we ntago wamurihirira ishuri kona mubyinyi ndabona waguze modoka sawa mama we umva utaza ahubwo utaza kubiteza bazajya kunyonga guki bazajya bazigura aba bacuruza ariko bazigura nacyo bitwaye sha Jennifer we nubona nge ni inyaza navuyemo hariye ha amafaranga w'umunyazo wano na amafaranga na amafaranga yo gukura mu bintu byo kwinyaza ibyo se ni iki tu cyangwa shana ayo mazi wa nayo ufite ako amuga gato yango masebe amuga ni ushobora kugenda ugize ko uziko ugiye kubyina bisanzwe cyangwa se ugiye kwikaraga mampaca ngasanga uteponge nta n'ikintu kizima akoze we kandi bwaridi ugasanga nta kintu kimwe wahakoze nimbabarire da sanga imvura ntiyaguye usanga nta mvura ugira hari abo bazifite reka bajye bazikoresha abantu bafite imvura rwose bon chance mu kazi bajye kwa kabebe nago ndi kubibifuriza ariko pe bataza kumva ndi kubivuga nasetse ubwo ni blague nyine kuko twamaze kumenya urwego rwe nawe bataza kuvuga ngo wenda ngo nabivuze nasetse ngo ndabyishimiye ntabyo nishimiye ahubwo ubu ndimo ndarira ubwamire baragafunze mu gasyata kimukira demire barabonye barafunze ubwo bari kuvuga ati anava muri nava gufungwa n'ubundi azagaruka ashinga kandi ahubwo ngewe nge nashaka kuzajya kumwisurira ngamubaze se bimeze bite mabuja ngamwibariza nk'akantu kamwe gusa atansubiza ngamwe ati naribi ndashaka kuzajya kumusura ahubwo mubaze uko bimeze namukomeze rega buri yaranahombye Burara nahombye nimba yakoraga iyo business kumva ko yagiye hasi ubu namaze iminsi ingahe adakora kandi akaba amaze nk'iminsi ingahe adakora urumva ni ibihombo ari mu gihombo pe nk'umuntu ufite umutima rero nanjye shanze hajyaho umusuhuze ubwira ati mabuja ubwire pole azahanga kandi kazi bro so yahaga kandi bigakunda umuntu amenyereye ibyo bintu atahanga kandi kazi azajya muri Kenya ariko nacyo ayo yarakoreye nayo yarayo ngayo ngira inama abakobwa bagenzi bawe bataraza muri kano kazi ko kubyina ndetse ugire n'inama abakobwa basanzwe muri kano kazi ariko babikora mu buryo butari bwa kinyamwuga ikintu nabagiraho inama nimba uri umubyinnyi ukaba uzi ko ukunda akazi kawe koko bya nyabyo gakore n'umutima utuje utitaye ku mabwire ya bosi sibyo ngo nudakora gutya ngo ndagukata nagukata wigendere ejo uzabona ahandi kuko ntago ari we bosi wenyine naho kwitwaza ijambo ngo ibiki n'ibiki nta muntu ugira uba bosi rumwe ku isi ntago bosi aba umwe rwose pe icyo niba akakidukangisha ikindi kuba ari kuza muri aka kazi babashyashya nibitondere mbese ibishuko birimo harimo ibishuko byinshi type akakurangaza ngo umva ngo uteye uku umeze utya usa gutya yangiza pafu yamara kukwicaza gutenda tayari nabwo ntago uzongera gusubira kuri stage ujye kumansura ariko wamansura guteze kandi utwite sibyo ibyo byose rero ni ibishuko biri hanze ahangaha mu babyinnyi numva nyine nababwira ati nimwihangane mujye mukora akazi kanyu neza mutitaye ku mabwire
ahandi ibindi Imana izadufasha nyine tugere ku cyo dushaka. Kubavubuka noneho bumva ko kuza muri babiri bumva ko kuza bazana ngibigezweho kandi mwige musambwe mukora kandi okay nimburu umuvubuka ukabuzi kuri umuvubuka byanyabyo vubuka nyine umenye uti ndagusha kuri ibi ngiwe itumera nka Sheba sibyo tubone nyine wahanze ibyako Sheba nawe yaje atwika rimwe gato ahita yicara tangira yikorera sibyo wonda bavubuka niwe bakagombye kuzavuga kuti nimba bakuze bari kuvamo bigenze gutya reka nange nshaka uko ndi bwinjire mu mukino meze yego eh akinjira afite ingamba afite ati ngewe ni ninjira meze gutya nzabikoramo neza ntacyo bintwaye ibi bintu bisigira iki urubyiruko cyangwa se bisigira iki abagabo birirwa mu tubari ni somo ni somo umugabo ashaka kureka urugo rwe ugasanga araye mu kabari kandi afite umugore mu rugo ahubwo ntago nibaza nk'ukuntu nkuriya muntu kuntu yafasha ka video hataba harajemo wenda nk'umupapa wiyubashye ufite nk'urugo kandi numva ko uhasokeramo ngo nabantu bakomeye cyane kandi ubwo nk'uwo mupapa mu kandi kanya ngo yarara ngo bankameye nawe wenda nawe akabari nk'uhanze nk'ubwo nk'abandi nko kumwumva byaba ari byiza we gute byaba ari sawa byaba ari sawa kuko abenshi ingo nyinshi zigenda zinasenyuka zigira gute ukibaza umugabo wanjye ari he yagiye mu kabari niho ra mu kabari ibyo bintu nk'ibyo ngibyo rero ni sawa rwose abagore babo bavana imizihe nama bagomba kugenzura abagabo bakamenya aho basohokera cyangwa bakamenya n'ibyo baba bari kubafata biragoye abagabo bo kubafata bo biragoye ariko urumva se abo bakobwa barebwaga n'abantu se batari abagabo n'abagabo babarebaga ngo rero nibihangane biturize bo bakurwabo nta mpamvu zo kuvuga ngo urirukanka ku muntu kuko kwirukanka ku muyaga ntabwo uba ufite igihe uzawufatira yego Jenny ubwo reka tugushimire rero buriya ubutanzi butumwa nk'ubwo buriya abantu benshi baba babwumvije kandi nyeka ko baba bigiye guhindura societe mu buryo umwe cyangwa ubundi sawa nta kibazo murakoze cyane nawe urakoze